Turabasuhuje bakunzi b'ukuri kw'ijambo dusoma, twishimiye kubana namwe kuri uno munsi kubw'amagambo meza tugiye kuganira. Ni ubutumwa amaze iminsi mpawe bwo kubwira abantu ko mu isi turi abashyitsi n'abimukira, kandi nkabamenyesha iby'umunsi utangaje, umunsi ukomeye, umunsi itorero rizakurwa mu isi, umunsi abantu bazumvaho impanda, umunsi ibintu bizahindagurika, umunsi abana bazavuka igihe kitageze, umunsi umugore azatandukanwa n'umugabo, umunsi ufite ubukwe buzahagarara, umunsi ukomeye cyane, umunsi uzahindura ibintu byose, umunsi uzahagarika iby'ubukungu byose, umunsi uzahagarika iminsi mikuru, umunsi uzatera akarindagiza ndetse ugatera n'ikibazo ku isi hose. Uyu munsi utangaje rero tugiye kuvuga kuko uwo munsi wegereje. Imana yacu ishimwe. Reka tubanze dusome ibyanditswe byera. Turasoma rero mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya 11 umurongo wa 13 kugeza kwa 14. Aravuga ngo abo bose bapfuye bakizera batarahabwa ibyasezeranyijwe, ahubwo babibonaga biri kure cyane, bakabyishimira, bakavuga ko ari abashyitsi n'abimukira mu isi. Abavuga batyo baba berekana ko yuko bashaka gakondo. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Tugiye kuganira ku by'ubushyitsi n'ubwimukira ndetse n'ibyimurwa, umuntu akurwa muri gakondo ya hano mu isi ahubwo tujya muri gakondo iwacu yo mu ijuru. Umuririmbyi wa 69 yavuze ngo igihugu cyiza kiradutegereje, ngo kandi kizicarwamo n'abatowe na Yesu. Ngo arangije avuga ngo mutima wanjye w'amaso utungana iminsi yose, dore ubwami bw'Imana buregereje. Turimo turabwira abantu, ganiriza umutima wawe ububwire ngo tungana kandi b'amaso, ubwami bw'Imana buregereje. Igihe rero kirakomeye, tugeze mu bigoye, abantu bari gupfa cyane, barimo gukurwa muri nosi, barimo bagenda bimurwa, tukareba ngo se aba bantu barimo baragenda kuri uye ruhande bararimbutse cyangwa baratashye, barimutse bavuye mu isi bagiye muri gakondo. Imana ishimwe kandi Imana tugire neza. Ntabwo twagombye kugira amakenga, ariko nitumara gusobanura iby'ubushyitsi tugasobanukira iby'ubwimukira, urakurwaho urujijo, nawe ubwawe uramenye amakuru. Ubu ni ubutumwa bureba abantu bose batuye isi yose, abantu bose bavutse ku mugore, kandi Bibiliya tubwira ko umuntu ubyarwa n'umugore arama igihe gitoya kandi cyuzuyemo umubabaro. Ubutumwa rero bureba buri muntu wese mu gihugu cyose atuyemo, mu rurimi rwose avuga, kuko nawe byanze bikunze azapfa, byanze bikunze ni umushyitsi, byanze bikunze ni umwimukira. Imana yacu turengere kandi Imana yacu tugire neza. Uyu munsi utangaje rero ni umunsi uzataha, umunsi umushyitsi ataha akava aho yagiye gusura, akava aho yarari hatari iwabo, kandi ni umunsi umwimukira ava mu gihugu yagiye gupagasirizamo akasubira mu gihugu yaturutsemo cyangwa igihugu cy'iwabo. Turi buze kureba rero imyitwarire y'umushyitsi, turebe n'imyitwarire y'umwimukira. Uyu munsi Imana ijya kumpishurira, yamishuriye ko ari n'umunsi wo kuzavangura amasaka n'urukungu. Urukungu rurakura rugakurana n'isaka, iyo bitari byakura ngo byere imbuto ubona byose ari amasaka. Ariko ni igihe cyo gusobanura no kumenya imbuto za buri muntu cyangwa imbuto za buri kintu. Kandi urukungu rumaze kuvangurwa n'amasaka rurajugunywa, rugatarwa mu muriro, rugatwikwa, hanyuma amasaka agahunikwa mu kigega. Hanyuma rero ni n'igihe cyo gusobanura urukungu n'amasaka, kuko Imana igiye kugaragaza abantu bose na buri muntu wese mu kuntu ateye no mu byo yakora. Ibyari amabanga bizashyirwa ku karubanda. Maze iminsi mbona ku mbuga nkoranyambaga umugore wakoze icyaha cy'ubusambanyi, si ubwa mbere buriya yaragikoze. Imana rero igambiriye kugaragaza bariya abantu bose bihishe mu itorero, abantu bihishe mu bintu by'Imana, bagashyirwa ku karubanda. Kandi tumaze iminsi twumva inkuru z'abakozi b'Imana barimo kugenda bataha, amakuru aba yaravuzwe, amakuru aba yaratambutse. Imana yagiye idusobanurira, turanabivuga ku mbuga nkoranyambaga, kuko ni ahantu abantu bose bagera kandi bakagera icyarimwe, ni amakuru asakara ku isi icyarimwe, ko hariho impfu zikomeye kandi ari imyaka tugezemo, imyaka yo gupfa kw'abantu benshi, abakomeye n'aboroheje, ibirangirire n'abategetsi. Tube maso rero, tumenye ko turi abashyitsi n'abimukira, ahubwo tumenye icyo twakora, tumenye ngo mu bushyitsi bwacu, mu bwimukira bwacu, icyatuzanye mu isi ni iki. Twazanywe no gukorera Imana imirimo myiza no kwihesha icyubahiro, akari byo bitugaragaraho, akari byo turangaho. Naho buri muntu wese umunsi n'itariki, isaha n'umunota azataha. Hanyuma rero hari ibintu bitatu biba bitari byahura kugira ngo umuntu atahe ave mu bwimukira. Icya mbere ni igihe azapfira, icya kabiri ni ikizamwica, icya gatatu ni umunsi azapfiraho.
ibyo rero nibigera uzava muri ubu bushyitsi, uzava muri buno bwimukira. Imana yacu turengere. Uyu munsi kandi utangaje turi kubabwira ni umunsi uzatandukanya abashakanye, ni umunsi akazi kazahagarara, ni umunsi impinja zizavuka igihe kitageze nk'uko tubisoma mu byanditswe. Ni umunsi aba bana bazatandukana, ni umunsi umuntu ufite ubukwe buzahagarara, ni umunsi ibicuruzwa byawe bizahomba, ni umunsi amafaranga dufite ku makonte tutazayitaho, ni umunsi abapfuye bazazuka. Imana yacu tugire neza, kandi abo bapfuye n'abapfuye bizeye. Imana yacu turengere. Uyu munsi urakomeye rero, ntago abantu bari kuwitegura, ntago abantu bari kubyumva neza, ariko turagumya kubivuga, turagumya kubisobanura nk'uko Imana ibitubwira, kugira ngo abantu bitegure uyu munsi utangaje, umunsi uzayobera amahanga, umunsi uzayobera ibihugu, umunsi uzatuma abategetsi n'amatelefone acicikana hari icyabaye mu isi. Ntago ari kure, umunsi uratwegereje. Imana yacu turengere. Imana impa iby'uyu munsi yarambwiye ngo nimbwira abantu bagira ihishurirwa rikomeye cyane ryo gukora imirimo myiza yo guhesha Imana icyubahiro n'ibizabarengera ku munsi mubi. Iyo usomye muri Zaburi ya 41 umurongo wa 2 kugeza ku wa 4 havuga amahirwe arebana n'abantu bita ku bakene. Imana irambwira ngo nitubikuza aho twabikije kandi dusarura aho twabibye. Abakristo turimo turabakangurira gusarura aho babibye. Hari abantu benshi bamaze iminsi akajya mu butayu, akajya mu cyumba cy'amasengesho gusaba Imana icyo yamumarira, umuntu akajya mu bitaro akaremba agaherayo akabwira Imana ngo nkiza, ariko nusoma iriya Zaburi uramenya icyo ugomba gukora. Aha ni Imana izaguhagurutsa ku gisasiro cyawe urwaye kuko witaye ku bakene. Aha ni Imana itazaguha abanzi bawe ngo bakwice cyangwa bakugenze uko bashaka. Aha ni Imana itazatuma ibyo abantu bakwifuzaho bisohoraho, kubera ko uzaba ubaye umukundwa wayo, uzaba umufatanyabikorwa na kubera ikintu cyiza wakoze cyo gufasha abakene, ukita ku bakene, kuko Imana ibi bintu ibiha agaciro. Imana yacu turengere, kandi Imana yacu tugire neza. Tugeze ku myitwarire y'umushyitsi rero. Iyo umuntu ari umushyitsi mu gihugu kitari kiwabo cyangwa mu rugo rutari rw'iwabo, agerageza kwirinda imyitwarire y'abasanze, akagira umuco we ku giti cye. Abera bisumba byose, abana b'Imana turashinganye, dufite imico tugomba gukurikiza n'ibyo tugomba kwirinda twasanze mu Egiputa. Mu Egiputa nahasobanura mu byaha, mu buzima bw'iyi si. Muri no gakondo turimo tuhaca turi nk'abagenzi, turimo turakomeza turigendera, turabashyitsi, tuzava mu isi rero. Niyo mpamvu tutagomba kujyana n'iby'isi ishaka cyangwa ngo twumvire ibyo irimo kudusaba. Imana yacu turengere, kandi Imana yacu tugire neza. Hanyuma rero iyo umuntu ari umwimukira we abari mu gihugu kitari kiwabo, ni ukuvuga ngo identite ye cyangwa ubwene gihugu bwe ntabwo aba ari ubw'icyo gihugu. Igihe gishobora kugera agakurwa muri icyo gihugu, igihe gishobora kugera akirukanwa cyangwa akameneshwa. Bisaba rero ko abitsa imitungo ye, akabitsa mu gihugu kiwabo kugira ngo atazahura n'igihombo. Imana yacu turengere, kandi Imana yacu tugire neza. Hari umugani w'abantu babiri, ni agatekerezo k'abantu bagiye gukorera mu gihugu kitari kiwabo, ariko bageze ku mupaka w'icyo gihugu basanga icyapa cyanditseho ngo hano hari akazi ariko nta nyungu. Baragenda barakora, bagwiza imitungo, bagira ibintu, baratunganirwa, ariko igihe kize kugera haza kubaho amasezerano mpuzamahanga cyangwa inama zo gucyura impunzi no gucyura abantu batari mu bihugu byabo. Hanyuma babasezereye nta mperekeza, nta n'ikintu babonye, ariko umwe muri bo yari yagize amakenga, aravuga ati iki gihugu si ikiwacu, atangira gukora abitsa ku makonti yo mu gihugu yaturutsemo. Bivuga ngo abakristo turi hano mu isi twagombye kuhakorera imirimo yo kwiteza imbere, imirimo y'ubukungu, imirimo ituma hari ikintu tugeraho, ariko tukibuka kubitsa mu gihugu cyo mu ijuru. Kubitsa mu gihugu cyo mu ijuru rero Bibiliya itubwira ko iyo umuntu afashije abakene abagurije Imana. Hanyuma rero kandi nguha abakene ntago azakena. Imana idushoboze kwimura imitungo yacu muri ino si. Ubuzima twahawe n'ibyiza duhabwa muri ino si tubihebwa kugira ngo bidutegurire bizaba imirimo myiza izaduherekeza ubwo tuzadutashye. Imana yacu turengere. Hari umusore umwe yigeze gusanga Yesu, aramubwira ngo naragwa iki ngo ndaga ubwami bw'Imana. Yesu aramubwira ngo wakoze ibintu byose bisabwa n'amategeko ya Mose urabyubahiriza, ariko hari kimwe usigaje. Aramubwira ngo genda ugurisha ibyawe biha abakene. Hanyuma undi atekereje asanga ni ikintu cy'ikizamini gikomeye atabasha. Hanyuma aravuga ngo ibyo ntabwo yabishobora, ariko ubu aragenda. Amaze kugenda Yesu abwira abigishwa be, arabwira ngo mwitegereze murebe, ni ibintu bikomeye cyane, byakorohera ingamiya kugira mu mwenge w'urushinge kuruta uko umutunzi yakwinjira mu bwami bw'Imana. Nshuti z'umusaraba, bakunzi bazumva iki kiganiro, mureke ubutunzi bwacu tubukoresha ibihesha Imana icyubahiro, kandi tubwimurire mu ijuru, dukore imirimo myiza yo guhesha icyubahiro kugira ngo tuzabize. Dore ko tugiye kuvuga ku kintu cyitwa ko turi abashyitsi n'abimukira. Umushyitsi rero ageze igihe agataha, kandi isaha n'umunota bigeze arataha. Inaha rero turi abashyitsi n'abimukira, tuzava mu isi dutaha iwacu. Imana yacu tugire neza, kandi Imana yacu iturengere.
tugeze ku byasezeranyijwe. Twasomye ngo abo bose bapfuye babyizeye ngo ariko batarabona ibyasezeranyijwe. Ibi bintu twasezeranyijwe ibintu bitatu nibyo ngiye gusobanura. Yesu adusezeranyije ubugingo, adusezeranya umwuka wera, adusezeranya n'amahoro. Agiye kugendera yavuze ngo mwakira amahoro, mbasigiye amahoro yanjye, simba nkuko abisi batanga. Aya mahoro Yesu abantu be ntagira akagero, ntarondoreka. Iyo utayataye ntago wayakurwaho. Abantu benshi bafite ubutunzi, abantu benshi bafite amafaranga, abantu benshi bafite imigango, ariko nta mahoro bafite. Niyo mpamvu bari kwiyahura, niyo mpamvu bari gukora za divorce. Imana yacu turengere kandi tugire neza. Tumaze kuvuga ko amahoro Yesu aha abantu be, amahoro aduha atagira akagira, atarondoreka. Aya mahoro ntago wayikuraho. Iyo yikuyeho urayebura, ariko utayikuyeho ntago wayakurwaho. Imana yacu iturengere. Hanyuma ikindi cya kabiri yadusezeranyije ubugingo. Yaravuze ngo aho ubugingo bwanyu buzaba niho namwe muzaba, ngiye kubategurira. Iri sezerano ry'ubugingo buri muntu wese yararisezeranyijwe. Tugomba gukora, tugakora ibintu bituma tuzabona ubugingo. Ibintu byose watunga, ubuzima bwose wabamo, nta bugingo ufite, wabaye nka wa musore nyamutunzi wari utunze ibintu ariko ubugingo arabubura kubwuko atamenya amahirwe yo kubukorera. Imana yacu turengere. Icya gatatu yadusezeranyije ni umwuka wera. Yesu yabaye muri nosi, abaho mu buzima, yigishaga, abana n'abategetsi, abana n'abakomeye, abana n'abanyamafaranga. Ndabyibuka hari ubwo Herodi yigeze kumutuma aramubwira ngo nimugende mubaze uwo muntu ibyo yigisha ni ibiki. Yesu aravuga ngo nimugende mubwire iyo ngunzu umuti. Yesu rero kuvuga ayo magambo yashaka kwereka Herode ko nta cyari kimbere ye, mbese ashaka no kutwereka twe abazamukurikira, twabanyetorero no tujya kwigisha, tuzagira abantu duhangana nabo, tuzagira abantu baturwanya, ariko tuzabatsinda mu izina rya Yesu. Imana yacu tugire neza. Byashaka gusobanura iki rero? Byashaka gusobanura ko igihe cya Yesu kigomba kuzagera, kandi atwereka ko natwe tuzaca mu bikomeye. Yaduteguriraga ko rero nitugera mu bintu bikomeye, agiye kugenda aravuga ati bazahura n'abameze nka Herodi, bazahura n'abarozi, bazahura n'abapfumu, bazahura n'abafite imbaraga zindi zitandukanye. Aravuga ati ikintu nasigira itorero ryanjye, ikintu nasigira abantu ntumye, ngiye kubasezeranya umwuka wera. Aratubwira ngo muzahabwa imbaraga, umwuka wera nabamurikira. Iyo umuntu afite izi imbaraga ziri sezerano twasezeranyijwe n'umwami Imana, nta kintu kimukanga, ntaterwa ubwoba n'imbaraga z'imyuka mibi, ntaterwa ubwoba n'abafite abadayimoni batandukanye, ahubwo izi imbaraga zibasha kunesha. Izi imbaraga ziruta imbaraga z'amafaranga, izi imbaraga z'umwuka wera ziruta imbaraga z'ubutegetsi, izi imbaraga z'umwuka wera ziruta imbaraga z'abadayimoni cyangwa imbaraga za shitani zari zose. Niyo mpamvu turi kubwira abantu ngo bagire umwuka wera, bagire kuri aya masezerano. Hanyuma amasezerano yose twasezeranyijwe, n'abakera batubanjirije bapfuye batayagezeho, bategereje ubugingo, bategereje umwuka wera. None umwuka wera nadusohoreho. Icyakora Imana ishimwe ko bamwe muri bo banabonye ku mwuka wera, bagataha basogonye kuri uwo mwuka wera. Ubu rero abantu muri no minsi bakeneye amasezerano yo kubwirwa ko babonye inzu, babonye amasambu, ariko ndashaka kubwira ko ibyo atari amasezerano. Umuntu ahubwo yanakora akanabikorera akabigeraho, na cyane cyane ko ibyo bijyana n'imigisha abantu tujya duhura nayo. Hari imigisha itatu ngiye kuvuga. Hari imigisha ituruka ku babyeyi, hari umugisha nakwita umugisha w'umwingingano, aho wakwihatamo imbaraga n'ubushobozi ugakora ukagira ikintu ugeraho, cyangwa umugisha uturuka ku Uwiteka. Imana niguha umugisha byose uzabigeraho mu izina rya Yesu. Iyo usomye mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya 10 umurongo wa 36 kugeza ku 39, havuga amagambo avuga ngo mukomeze kwihangana, nimumara gukora ibyo Imana ishaka nayo izakora ibyo yabasezeranyije. Bishatse kuvuga ngo rero turi hano mu isi turabashyitsi n'abimukira, icyo dusabwa no gukora ibyo Imana ishaka kugira ngo natwe duhabwe ibyasezeranyijwe. Imana yacu turengere kandi Imana yacu tugire neza. Nahawe urugero rwo kubwira abantu bashidikanya ko turi abashyitsi n'abimukira. Iyo uruhiye umutungo hano mu isi ukagira amafaranga, yaba ari kashi cyangwa nari ku makonti, iyo ugejeje igihe cyo gupfa nta muntu n'umwe uguha kuri ya mafaranga yawe. Hari umusaza umwe nagatekerezo yigeze kuvuga ngo yakoreye amafaranga, akorera imitungo, abwira abana ngo naramuka apfuye ngo bazamuha amafaranga. Umwana we w'umusore aramubwira ati data warakoze ugira amafaranga n'umutungo, nupfa tuzayagushyinguza. Ariko uyu musaza yaje gupfa, imiryango iraterana, imaze guterana bavuga ko bagomba kumushyinguza amafaranga. Umwana aravuga ngo tugeze mu gihe cy'ikoranabuhanga, papa yasabye amafaranga, ndamusinyira sheke y'ibihumbi 800, nagerayo nasangayo banki azabikuza. Yabikoze abizi uyu mwana neza, azi neza ko mu isi turi abashyitsi n'abimukira, kandi kuzimu nta mirimo ibayo, nta migambi, nta n'ikintu kibayo.
bivuze ko rero iyo dupfuye nta kintu tujyana, biribwa n'abasigaye bigasiganwa n'abasigaye. Iyo ufite rero diporome yawe, iyo upfuye ntago diporome yawe undi ayifata ngo ajye kudepoza. Imana ishimwe kandi Imana yacu turengera. Iyo uramutse upfuye uri umusirikare ufite inyenyeri ku rutugu cyangwa ufite amapeti, icyo twita amapeti, ikintu gitangaza nuko iya shati wambaraga iriho ya mapeti yawe bayambika umusaraba, uwutwaye akagenda ari afite. Ni ikintu rero kigaragaza ko umuntu wari we wese mu rwego rwese arimo, mu cyiciro cyarimo, ni umushyitsi kandi n'umwimukira. Imana yacu turengera. Ikindi gikomeye hano mu mujyi wa Kigali aho tuba, ahantu ngira ngo hakomeye hatangaje, ni ahantu bita igacuriro. Niho hari umudugudu, hari Vision City, hari n'indi midugudu yindi itandukanye ubona ari myiza, hatuye abantu bakomeye, hatuye abazungu, hatuye abakire n'abantu b'ibitangaza cyangwa ibirangirire. Ariko uko uriya mujyi wubakwa, uko uriya mudugudu wa Gacuriro wubakwa, ni nako Rusororo iyo yubakwa abantu bakava muri Gacuriro bajya gutura Rusororo. Kuki ibyo bintu bibaho? Ni ikigaragaza ko turi abashyitsi n'abimukira. Umuntu uwo ari we wese, urwego urwo ari rwo rwose arimo azapfa. Imana yacu itugire neza kandi Imana turengere. Hanyuma rero dusoje iki kiganiro tubabwira ngo turi abashyitsi, turi n'abimukira. Mumenye ko buri muntu wese agomba gukora ibihesha Imana icyubahiro, kuko igihe cye cyo gupfa kikagera akimuka. Imana yari imaze iminsi duhishura ko hari impfu nyinshi ku bantu bakomeye, ku bategetsi no ku birangirire. Kuva ku 2020 kugeza 2027 ari umunsi Satani afite, cyangwa ari imyaka, umunsi n'isaha azahungabanya cyangwa azanyeganyeza isi. Abantu barimo barapfa impfu zitunguranye, na cyane cyane ko hari amadini y'inzaduka n'abiyita abakozi Imana bakorana n'abadayimoni babatamba ibitambo. Ni mube maso musenge, niwe maso mwishinganishe, mukomere mu maraso ya Yesu, mugira n'amasezerano y'Umwuka Wera, mubane n'Imana, mubashe gutsinda. Hanyuma ibikomeye birahari, ibigoye birahari, ariko muri byose Uwiteka azaturengera. Mwakira amagambo y'Imana. Tugeze mu mwanya wo gusenga, dusengera abantu bose bamaze kumenya ko ari abashyitsi n'abimukira, kugira ngo babashe gukora nk'abantu bazimuka. Hanyuma iyo umuntu ari umwimukira abasha gukora cyane kugira ngo adasebera mu gihugu yagiyemo cyangwa adasuzugurwa n'abico gihugu. Ndakangurira abakristo kugira ngo bave bakura amaboko mu mufuka, bakore nk'abantu bagomba kuzatinda mu isi, ariko banitegure nk'abantu bagomba kuyivamo bukeye bwawe. Buri gihe cyose, buri munsi wawe ubonye, ujye umenya ko ari umunsi wa nyuma wawe wo kubaho. Ukora ibintu bihesha Imana icyubahiro, kandi ugere kuri cyose cyagushimisha, kugira ngo niyo yaba ari umunsi wa nyuma wawe wo kubaho, ube ari umunsi utagupfira ubusa. Imana yacu tugire neza. Mana turagushimye kuko uri Uwiteka, uri umwami kandi uri umutwari, urubashugira neza. Tumaze kubwirwa amagambo meza ko turi abashyitsi n'abimukira. Aya ni amakuru arimo guha abantu bose batuye isi, kugira ngo bahore biteguye, bahore bakenyeye amatabaza yawe yake, kandi bumve ko mu gihe cyabo bahawe bagomba kugikoresha neza. Icyubahiro n'ikibi cyawe. Dusabe abantu rero barwaye, dusabe abantu barembye, dusabe abantu bafite ibibazo muri buno bushyitsi, muri buno bwimukira. Nta wundi muntu wabitaho, nta wundi muntu wo kubarengera, nta wundi muntu wo kubarwanira, ariko kuko bari mu gihugu kitari kiwabo, babere muganga, ubabere ubushobozi, ubishyurira amashuri, ubishyurire buri kintu kimwe cyose, ubabere intwari mu ntambara, ubakingire ikibaba, ubabere ushinzwe umutekano, kandi ubigarurire, ubatunge, ubagotere mu mahema yawe. Icyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu. Amen.